Iyi ndirimbo yitwa Victims. Ni iya Lucky Dube, victim bisobanura. Nk'ibintu by'ibyago byabaye, yaba intambara, yaba ibyago karemano nk'imyuzure cyangwa iki. Hari abantu rero baba biba byakozeho, byasenyeye nk'amazu, byiciye nk'ababo, abo rero niba bitwa victime gusa, nkeka na bariya abapfuye baba ari victime ku rundi rwego, ariko hano victime baba bavuga ni abo ngabo nyine baba bahombye cyangwa se abakozweho n'ibyo byago cyangwa nk'iyo ntambara. Nimba rero hari umuntu uyikunda nkanjye, reka nze ngerageze mu bumenyi mfite, atari ubw'icyongereza gusa ahubwo n'ubwo gusesengura, turebe ngo ni iki kiba cyihishe inyuma y'iyi ndirimbo. Ese hari icyo waba uyiziho cyangwa wiyumvira bita umuziki gusa? Reka nze dukomeze, ndagaruka nyuma. Yashakaga kuvuga ikirere y'indirimbo. Indirimbo ishaka kuvuga ukuntu victime twamaze kubona icyo ari cyo. Ishaka kuvuga ukuntu rero Abanyafurika babayeho mu gihe cy'ubukoloni n'ubucakara, bafatwa nabi n'abazungu,
rwose babica nko muri Afurika y'Epfo murabizi cyane. Noneho icyo gihe kiza kurangira, kije kurangira rero hazaho ubwigenge, abirabura bafata ubutegetsi muri Afurika yose. Ariko ikibabaje nyine ni iki, ni uko nyuma yo gufata ubwo butegetsi no kubona ubwigenge, ahubwo twebwe turicana, mpuzamoko yatumaze. Nibwo rero atangira avuga ko ba Bob Marley babayeho mu gihe nk'icyo ngicyo, icyo cya mbere twavuze cy'ubucakara. Muzi ko Bob Marley papa we yari umuzungu w'umwongereza, ashakana na nyina wo muri Jamaica, aza no kubata nyine kuko byari nk'igisuzuguriro ko umuzungu yakwibuka dekarara nk'umuntu wabanye n'abirabura. Uzi ko Bob Marley iteka yahoraga yisanisha n'abirabura, bamwumva amateka ye ko yajyaga afata ibisage bye cyangwa diredizi akabisiga siraje y'umukara kugira ngo agume gusa nkabo, kuko yari azi ko se nyine atabakunda n'abazungu badakunda abirabura. Akagerageza no kuza muri Afurika muri Etiyopiya gushaka inkomoko y'abarasta cyangwa abirabura. Rero nibwo avuga ngo Bob Marley ngo yajyaga aririmba ngo se ngo aba bantu barwanira ubwigenge ko abazungu babica, twebwe twihagarariye tureba tuzageza hehe. Ngo ariko icyo atari azi ni uko rimwe abo ngabo abazungu bazihagarara ku ruhande bakirebera, twebwe abirabura twicana tumarana. Reka tujye muri victime rero. Itangira avuga ko hari umuntu atari azi ko ari kurira kuko yari yajyaga areba hirya nkeka ko ari mama we, ngo ariko nyuma aza kuhindukira aramureba abona ko ari kurira. Yaravuze ati umuhungu rero iyo nkubonye rwose urambabaza, numva amarira yakosha. Ndamubaza ati kubera iki, nawe aransubiza ngo umuhungu iyo nkubonye amarira aragaka. Nkeka ko ari mama we, reka tumwite mama we. Aha niyo hamwe nasobanuraga ngo Bob Marley yaravuze ngo ibi bizatwara igihe kingana iki ko baguma kutwicira abahanuzi mu gihe twebwe twihagarariye ku ruhande tureba ntacyo tubafasha. Ariko icyo atari azi ni uko bizasozwa umwanzi yihagarariye ku ruhande akareba, twebwe turimo tumarana twica bene wacu n'abavandimwe bacu. Dusanzwe tunabizi ko nabo ubwabo banyuze muri situwasiyo y'ubucakara yo kubabazwa no gufatwa nabi n'abazungu, bakifitiye ibikomere. Hano bakoresha leaking yo kuri Gatari, ariko n'ubundi leaking hano igiye kuvuga ni iyo gusohoka. Bakaba bari bakifitiye ibikomere bikizozoba biturutse mu gufatwa nabi ndetse no mu gukozwa isoni. Mama we rero amubwira ayo magambo nyine afite amarira mu maso. Yaramubwira ati twebwe turi bitinde twasobanuye abari bose buri gihe ni twebwe tubihomberamo, ashobora kuvuga yuko nyine abo ngabo bari hasi cyane mu bucakara bafashwe nabi, none no muri iki gihe cy'amareta nyine igihe abantu barwanira imyanya mu buyobozi n'ubundi babandi bo hasi aribo baguma kubikiramo. Ugira bati twebwe turi abavitini, abazungu baratudukoresha ubucakara none n'abarwanira ingoma nabo nuko ni iyo intambara zibaye ni twebwe tubipfiramo. Avuga ko mama yamufashe akamujyana hanze aho basengeraga mu busitani bw'urusengero, amwereka bimwe mu bicuro by'abantu b'intwari bari bahahambye. Arangije aramubwira ngo hariya hahambyemo umugabo warwaniraga uburinganire, nyine warwanyaga ubucakara. Ati hari naho hahambyemo umuhungu wapfuye nawe arwaniraga. Ati ariko se ubukwe bw'abantu bose koko kuba warapfuye bipfa ubusa koko mu gihe twebwe turimo twicana? Ni ibi nyine navugaga, ni ibi ngibi navugaga nasobanuye kuva mu ntangiriro. Tubonye ko yamujyanye mu busitani akamwereka abantu bapfuye barwanira uburinganire, tuzi muri icyo gihe cya ba Bob Marley nabyo banaririmbaga ku bucakara bwavaho. None agahinda ngo ni uko abo bantu ibyo barwaniye
uyu munsi nyuma y'uko abantu birabura nabo bagize ubwigenge n'ibihugu byabo, twirirwa twicana intambara zidashira, wa mucakara yaragiye. Nibyo rero umuturage uri hasi bise victim, iyo uko abihombiramo kabiri mu bucakara yarahombye, none mu barwanira ubutegetsi nabwo arimo arahomba kuko ari buhapfira. Dusanzwe tunabizi yuko situwasiyo y'ibyabaye yabakomerekeje. Ati bari bakifitiye ibikomere bigishokamo amaraso byaturutse mu gufatwa nabi k'ubucakara, bari bakifitiye ibikomere bigishokamo amaraso bituruka mu gukozwa isoni z'ubucakara. Ati twebwe nyine nitwe duhomba buri gihe, nitwe duhomba buri gihe. Urumva gusubiramo inshuro eshatu avuga yuko mu bucakara barahahombeye rubanda rugufi, aho ubwigenge bubonekeye nabwo nguko uko nyine intambara zirimo ziba, bakongera bakabiciramo bo hasi. Urwo uruhare rwanjye rero nka sena mu bumenyi Imana yampaye bwabo bw'indimi, bwaba n'ubwo gusesengura, ngiki kindi ntibishatse gusobanura. Imbogaga uyireba utayumva, ubu noneho urayisobanukiwe. Gusa nkumenyeshe ko badasobanura indirimbo bagendeye kuri lyrics gusa, kuko n'ibitero ntibiba bisa, ahubwo ushyiramo agakerigishwa kawe ugasobanura nyine mu buhanga bwawe, ukagerageza gucengera ukamenya ngo umuhanzi yashaka kuvuga iki. Nibyo rero, murakoze.